Usa n'inyana ku gasozi keza ka Rusororo. Oh. Nabonye ibintu byinshi cyane, ariko ndacanshimishije, ayiwe ngo umugore nahabonye. Ndakubaza, ugira ubwenge? Ubwenge urabufite cyangwa buba munsi y'ibirenge, cyangwa warabuneye, wabushyize he? Ntabwo nanawe. Ubu turi sangahe? Turi umwami uri kumugaburira ibisheke, uricaye urajunjamye, ahubwo uranumbiriye. Madamu, ibintu njyewe nabikoze uyu mwana. Mukobwa, ugiye ijoro? Aho ngiye se birakureba? Birandeba da. Ushinzwe iki ubuzima bwanjye? Ndagishinzwe nk'umubyeyi. Umukobwa nyamwari, muri iki gicuku urashoreye. Ariko uko banakuvuza, umenya nari kuri koko. Bamvuze mu kintu. Wasanga nanjye ushaka kundoga. Ndakwiyamye muko, ndakwiyamye. Ejo mwigize ngo hajya ngo ntabwo wakuvugaho, ubu sika nkubaze, kubera ko mbonye ukwera mu gicuku, niyo mpamvu uvuze ngo ibyo bavuze. Bavuze ibiki? Sinkomoka mu muryango wo kwa siko, nkomoka mu wo kwa nyoko. Nkomoka he ku buryo uri kungenzura bigeze aha? Ariko hari ikintu utazi. Ubwo se ugize icyo ubera mu murombero ahajya imbere, iyi ntiganda urayishoreye wenyine. Ugize icyo uba wagize ngo ntawambaza ngo mbese umwana muhuye ngo bigenze gute? Bigenze gute? Subiza se. Wasanga ushaka kunyangiriza mu bwonko. Ubu rero kangubwire, subira iyo uvuye, subira mu rugo. Musaza wawe ari aho ari gukora wenyine, ari gufurufuta nawe. Ariko abakobwa bakira bagiraga umuco, ubu bakaba bari mu nzu, umukobwa ari mu nzu ndetse yahishije, abandi bamaze kurya. Ubwo nawe uragiye ubwo ngo ntabwo ushaka ko nguvugaho, n'undi wese yakuvugaho, kuko burya baravugaga ngo ufate umwana wese nk'uwawe. Ibyo ntabwo bizi. Urangije kuri gombwa. Urarutse. Nje ndi gutukana nawe, sinahangana nawe, sinahangana na musaza w'imvi, sinahangana nawe. None? Ahubwo iciza wahambara ukagenda. Oya, nje ntabwo nabyemera. Nje muze yakunze sinakwemera. Baragambaga ngo mukumire icyaha kitaraba. Niko muko, kubera ko ushaka kwitwara nk'amahabara y'iki gihe. Menya neza ko nta mpanuro zawe n'imwe yitwa ngo ni impanuro yawe iguturutseho, ntayo nkeneye. Ziba ukwiye kuba umwari w'umuco. Komeza inzira. Urikumva? Komeza inzira, nta kintu. Ubu sera ubu iyo ugiye nuramuka uzanye baguteye inda y'ikinyendaro, ubwo uzaza uri kurusha musaza wawe ngo hano ntaruhari kurera, dore ko yarushe kera. Ariko hari ikintu Ceceka maze mvuge. Uvuge si iki? Ibibazo afite ntabwo bihagije. Utanzamurira isukari, utananyibutsa ibibazo umusaza wanjye arimo, ibibazo nanjye ubwanjye ndimo, ni wowe wabigizemo uruhare. Njyewe muzakurinze. Sigarana ubusutwa bwawe. Ubwize gwiki? Ubwize bw'uko abigizemo uruhare, kariya amagambo mugenda mwumva ku musozi, njyewe najyanye namwe ikihe kibazo? Pfu! Ndakuvuga ibyo nakureba, ibikuba bikubeho. Naho ubundi sha, njye ndagukunda pe. Kandi buriya nubwo mbere, nubwo we na bagutwaye, nari nsanzwe ngukunda. Burangiye sinakubwira ngo iki. Ntushobora kamubwira, sibyo? Hano twahuye kare, reka ibyo tutaganiriye tuzabiganire undi munsi, sibyo? Hano ni ku muhanda kandi abantu barimo gutambuka batureba. Si ubwo buriya koko, ubwo buri uzi ngo naguhaze, buriya hari ikintu buri umuntu atahaga. Ku buryo turahera mu rugo tukagenda mu muhanda aho turi. Reka basi, niba utamaze ndabyumva, ariko basi nzagaruka, sibyo? Hano ni ku muhanda kandi ntabwo biba biri ngombwa ko umuntu wese amenya ibyacu, sibyo? Ni ukuri, reka nkubwi nje nibagiwe ahubwo ko turi ku muhanda, urumva? Ndagukunda n'uwari gira guca mbese turebe. Gift yo mu muhanda se. Reka rero. Usa n'inyana ku gasozi keza ka Rusororo. Nabonye ibintu byinshi cyane ariko ndacanshimishije ayiwe ngo umugore nahabonye. Thank you bebe, thank you my darling. Kandi urakoze cyane umwana umaye nawe ndagenda ameze neza. Ubundi ni wowe nashakaga, uwo nakurikiye nta kintu kizima. Uramukurikiye hiki yebuze impano ukanyitaho ukabona icyo nkeneye. Ni wowe nari ntegereje, wasanga igihe ari iki ngiki. Ariko ubundi umunsi wazabaga umwe base tukamarana ng'imyaka nka 30. Imyaka? Hanze ufite umugabo ariko wihangane nyine nubwo ndengereye ariko nagukunda tungewe bura iyo duhuye buri gihe cyose numva mbese umutima wanjye numva mbese ndi gupima ng'ibiro nka 700 kandi ndi kumwe nawe. Kandi ubushaka kunkomeretsa. Yewe fashe ngo mfite umugabo, uriya ni umugabo ningirwa mugabo yaherekeje abandi, uriya ntakagutera ikibazo. Ahubwo wowe igihe unkeneye ujye umbwira nanjye igihe ngukeneye sinkakubure. Ahubwo wari uzi neza ko nuko turi ku muhanda, wari uzi neza ko hari igihe tuba twicaye nyine nkagutekereza cyane, nareba nka mesaje zawe nkumva nahaguruka hamwe nawe mu buriri nkaza kukwirebera, wahita ntekereza cya gihe cyahise nkumva nyine ubwonko burikaraze. Niyo mpamvu ubona kenshi nkunda kuguha umwanya munini cyane. Uzi guca iyo turi kumwe mbese ngira ngo ngira ngo turi mu isi y'ababiri, mbese numva mbese twashobora tukibera hamwe igihe cyose. Naja mu kazi ngumva turi kumwe, icyo nakora cyose ngumva turi kumwe, mbese numva mbese mu mutima wanjye numva ndimo pe. Igihe ni iki tukaryoshya tukabaho neza nta wifuza undi ngo amubure, mbese ntugahangayike mari. Ahubwo reka ngende, sibyo? Wa muhungu waririmbye ngo uranzize unzigiye nde kari weho nari niriye. Mbe ntabwo ngusize. Abasore bariho ariko dufite kashi, dufite icyo tuvuze nyine. Reka ngende, reka ngende mbanze ndebe umwana. Baby ndagaruka. No wirakara weho waba wahagaze mu mazi meza mu bwatsi bwiza uri mu buryo uri kurisha umeze neza, bakakubwira ngo vamo ukishima. No ndagaruka ngiye kureba ko cyatetse cyitaye ku mwana, ubundi ndagaruka. Ahubwo reka nkubwire ukumva uriya munsi mukuru w'isabukuru yawe umva nemereye kugutwarira buri kimwe cyose. Atasiyo numbeshye simbikubwiye ntabwo ngutunguye. Gusohoka kunywera buri kimwe mbese ibyo kiriya kigoryi kitabasha kugeza hatagera, ibyo nibyo nshaka, sibyo? Umunsi azaba ari uwa babiri. Numbeshye akubwira njewe ngo ubeshe ni ukuri kw'Imana, akubwira ngo ngubeshe ndagacika gakano. Yego mai sinakubesha urukundo rwanjye ndarubagarira gacana. Rucika iki? Igikano kava hakajya. Ariko ndanda nakwiyahura kubera umuntu uzi impamvu ushobora kwiyahura ukamusiga ahantu ukamusiga hanze kandi yarashaka kugira ngo muzabane mu buzima bwose. Ubwo bawiyahuye. No ngorekeraho rero ngoreka ngende, sibyo? Twe kwizinda mu magambo, turi ku muhanda ubimenye, turi ku muhanda. Reka twe kugumya kwiyandika isura. Sekaga neza mwana we. Ariko Imana izikuremo, buri Imana yakuremye. Sha nta kintu na kimwe yibeshe. Ngo nsezera basi ngende. Usezere. Usubirane nayo irangegera. Urakusuri araguhangayikisha. Atampangayikisha se igihe cyose ubaga muri ko. Nta na kimwe cya nta n'agace ka kimwe cya kangahe. Yesu we. Ibyo ukora nta na hamwe yagera. Uraraga hamwe se? Cyane nk'ishusho. Arutwa n'igipupe nyine mu buriri. Buri gihe ndi gukora gucuza ukuntu ndi kumva ndi mu mwuka. Ndi mu mavuta. Be no nsezera nigendere. Uretse ngiye kugusezera. Uretse ngusozere. Urumva umva amavuta gaje. Mbese ndi kumva ndi mu mwuka, ndi kumva ndi mu ijuru. Ngo rero reka nigendere. Ushaka kugenda? Mugiye kunzigira nde? Ndagaruka umutima wanjye. Umutima wawe ngo usige ukende wenyine. Ubwo si gucura gumva yaga mana we Ya be bye, sibyo? Turaza gusubira munsi pe. Sha bye be. Nanga iyo ngiye ukarakara. Si twirirwanye. Uzi ukuntu ndi kumva ameze? Nyine si twirirwanye. Twasubira mu rugo rimwe ngakubwira hari akandi kabone nshaka kukubwira. Oya, nimugoroba. Uzi ko hari ikintu bagenda guhaye? Be ndagaruka nimugoroba be, njye kureba umwana. Madamu, nakoze ibintu byose nta kibazo, ibintu byose nabishyize ku murongo. Ubundi nkawe ugira ubwenge? Ndakubaza, ugira ubwenge? Ubwenge urabufite cyangwa buba munsi y'ibirenge cyangwa warabuneye wabushyize he? Ntabwo nawe. Ubu turisangaye, turisanga umwami uri kumugaburira ibisheke, uricaye urajunjamye, ahubwo uranumbiriye madame njyewe nabikoze. Uyu mwana wamujyanye ku ishuri? None se imyenda zo nari nazimeshe, ukumva nawe uzawe nazimeshe, nangije ngurikiza izanjye, nangije ibintu byose mbishyira ku murongo, narangije no guteka. Ndakubajije ngo uyu mwana wamujyanye ku ishuri? Kandi imyenda ze nazimeshe kubera ko zari zisa nabi, ngaba igihe cyo kuja ku ishuri cyangwa zitari zuma. Ijoro ryose waraye uri kumara iki? Kubera iki imyenda y'umwana utayifuza nijoro ku buryo umutsibiriza umwana ishuri? Ntabyibagiwe kuko n'abandi wanyibukiye. Nta soni, njyewe ngomba kukubutsa akazi ugomba gukora mu rugo. Njyewe ugomba kugukorera urutonde rw'ibikorwa nk'aho ubiyobewe. Akazi kaba muri uru rugo urakayobewe. Uyobewe ko umwana we agomba kujya ku ishuri mu gitondo? None ahubwo uri kurogota nka nyine wese nawe wakoze iki umwana atagiye ku ishuri? Ntameshe. Ntameshe niko akazi konyine ubwenge uvuga ngo ufite ni ubwo kumesa imyenda gusa. Umwana wanjye ari kurya ibi ni ibiki umwana wanjye arimo kurya? Ni ibiki umwana arimo kurya? Ni igisheke. Ni impeke. Wabuze ibiryo byo kumutekera? Nyine namuhaye ibiryo arangije arambwira ngo ashaka n'ibindi byo kurya, kubera ko nagiye kuri resitora ngasanga bafunze ngo bagiye gusenga. Ubwo rero ubwo ndangije ndavuga ati kamugure igisheke kuko bari cyo nari mbonye cya hafi. Ubundi wumva uri umugabo waherekeje abandi, ubundi nkawe ntabwo ushatse ndi mu biki? Igisheke, umwana w'imyaka ingahe igisheke? Nta kumuhereza amata, nta kumutekera ibiryo byibuze ngo niba bimwe byanze umushakishe buryo ararya ibindi, nta kumwoza ngo umuryamishe, uri kumuhata ibisheke, uri kubona ari imashini tu ari kubaza. Nta soni. Ubu niho ubwenge bwawe bushingiye kuki?